hano muri studio turi kumwe n'umutumirwa waturutse muri Ibuka n'ihuriro ry'imiryango ryita ku nyungu z'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1990. Turi kumwe na Ngabo Olivier Brave. Tuguha ikaze mu kiganiro News Lab. Murakoze cyane. Turabashimiye. Ngabo Olivier Brave rero ni umuyobozi ushinzwe gahunda muri Ibuka nkuko nari maze kubivuga n'ihuriro ry'imiryango iharanira inyungu z'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Brave nawe weekend yawe yagenze neza? Murakoze. Weekend yagenze neza nkuko mugenzi wacu Peter amaze kubivuga. Dukora ingendo ziri ngombwa nkuko tubisabwa n'amabwiriza kugira ngo dukomeze kwirinda iki cyorezo cya COVID-19. Turaho turamahoro. Muri amahoro. Peter na Brave rero twihuse dore ni minota ndabona itari ku ruhande rwacu nyuma y'imyaka myinshi navuga ubutabera imiryango mpuzamahanga ni ibintu bitandukanye biri guhiga Kabuga Felicien uko uruhare rukomeye muri Jenoside yakorewe Abatutsi umwe mu bafatwa nk'inshuramugambi za Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1990 ikahitana abarenga miliyoni nkayibuka hamwe muharanira inyungu z'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ry'imiryango iharanira inyungu z'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ifatwa rya Kabuga Felicien umwe mu nshuramugambi zikomeye za Jenoside yakorewe Abatutsi ni ibintu mwakiriye mute? Murakoze cyane kuri icyo kibazo cyiza. Ni ibintu twakiriye neza, ni inkuru abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi bakiriwe neza kubera yuko nkuko wabivuze n'umwe mu bacurabwenge ba Jenoside ntabwo ari uwakoze Jenoside bisanzwe ahubwo n'ubwo urwego rwa ruharwa ari mu bateguye bakanashyira mu bikorwa ndetse by'umwihariko Kabuga Felicien nkuko amateka abitubwira niwe wafinanshije cyangwa se niba navuga gutera inkunga mu buryo bw'amafaranga mu buryo bufatika Jenoside yakorewe Abatutsi haba mu gushyiraho igitangazamakuru mwese muzi nka Rutwitsi yakanguriye abanyarwanda benshi cyane cyane mu bwoko bw'Abahutu kwanga no kwica Abatutsi no kubatoteza ndetse n'imipanga yaguzwe toni zisaga 581 n'amafaranga menshi. Yanayoboye ubwo butegetsi bwa RTRM hari n'akanama kari gashinzwe ibyo kureba uko Jenoside ikorwa no kwishyirwa mu bikorwa nako yarakayoboye n'umuntu wagize uruhare rukomeye muri Jenoside yakorewe Abatutsi abakwitegura no kwishyira mu bikorwa. Rero n'ibyishimo bikomeye kuri twebwe n'igitego mu butabera ku barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Birumvikana nkuko ubirondoye ni ibikorwa byinshi bihuza Kabuga na Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda bakwitera inkunga mu buryo bw'amafaranga no kuyishishikariza bakugushinga ayo maradiyo n'ibintu bitandukanye kandi turazi twese uruhare rwa RTR muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Ariko Kabuga Felicien afashwe nyuma y'imyaka 26 Jenoside yakorewe Abatutsi ihagaritswe. Mutekereza ki nkayibuka kuki byatwaye iyi myaka yose? Mubona ari iyihe mpamvu? Urakoze ku icyo kibazo. Iyo mpamvu by'umwihariko biterwa nuko twatangiye tubivuga ko atari umuntu usanzwe ku bijyanye n'ubwo bucurabwenge n'amafaranga. Hanyuma rero mu byo bateguye Jenoside bateguye n'uburyo bakwiye kwihisha no bijyanye no gupfobya no guhakana Jenoside yakorewe Abatutsi. Ni muri urwo rwego rero byaragoranye kubera yuko ari umunyemari ukomeye wari ufite imari nyinshi yagiye anyanyagiza hirya no hino kugira ngo ashobore kurindwa no gukingirwa ikibaba n'ibihugu bimwe na bimwe cyane cyane ko hari n'ibihugu byagiye bikingira ibibaba bakoze Jenoside yakorewe Abatutsi uyu munsi kuko nabyo byagizemo uruhare. Imyaka rero ibaye 26 ubutabera bw'u Rwanda bumushakisha ndetse ibaye 23 by'umwihariko bamushyireho ziriya mandadare na kariya gahimbaza musiki kugira ngo akunde aboneke. Impamvu rero ni imwe nuko ari mu bacurabwenge bakuru kandi hakaba hari abatarajya ku murongo umwe n'abarokotse kugira ngo bumve yuko abakoze Jenoside bakwiye gukurikiranwa no kubihanirwa hakaba no gushyiramo ayo mafaranga kugira ngo ashobore gukingirwa ikibaba. Ku wa gatandatu ndabyibuka ubwo twabonaga iyi nkuru twari tuvuye mu kiganiro hano gisesengura ibyavuye mu bitangazamakuru ariko icyatunguye cyane ni ukumva ko Kabuga Felicien yafatiwe mu Bufaransa igihugu atakunze kuvugwamo cyane
ubundi twumvaga aravugwa muri Kenya, aravugwa mu bindi bihugu bya Afurika cyangwa n'ahandi Burayi, ariko ntabwo twamwumvaga cyane mu Bufaransa. Noneho kumva anafatiwe mu Bufaransa, igihugu ubundi tuzi ko cyagiye kigaragaraho gushyigikira. Flash TV, be there to watch. Amahoro y'Imana bane namwe aho muherereye mu bice bitandukanye by'igihugu, abakunzi ba Flash TV by'umwihariko abakunzi ba News Lab, tugeze mu masaha mumaze kumenyera amasaha tubagezaho ikiganiro News Lab. Ni ikiganiro kigaruka ku makuru atandukanye bivuga mu binyamakuru bitandukanye byo hirya no hino ku isi, gusa twibanda cyane cyane ku byo mu Rwanda, ariko twibanda birumvikana ku binyamakuru byanyu Flash FM na Flash TV. Ikaze nawe mu kiganiro mumaze kumenyera ko kimara amasaha abiri, ariko muri iyi minsi tuba dufite n'umutumirwa. Se umutumirwa ninde turababwira mu kanya. Murabimenyereye ko atari ikiganiro mugezwaho n'umunyamakuru umwe. Kuri inshuro ndi kumwe na mugenzi wanjye Peter Muyambano, wenda muraje mu mubone mu kanya. Gusa n'amakuru menshi birumvikana bavugwa yibanda ku bitandukanye, birimo icyorezo cya coronavirus naho kigeze. Kuri ubu ngubu mu Rwanda habonetse abandi barwayi bashya 5-6 barasezererezwa. Tuzaza kureba no ku makuru yandi wavuga Professeur Laurent Nkusi yitabye Imana. Turabwira no kuri Kabuga Feliciani watawe muri yombi igihe kirekire amaze ashakishwa n'ubutabera mpuzamahanga ku byaha ashinjwa bya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 mu Rwanda. Turi kumwe n'umutumirwa mu kanya, uraje turamubabwira. Gusa mpikaze mugenzi wanjye Peter Muyambano. Peter Muyambano, weekend yagenze neza? Urakoze cyane Abdullah, gira neza. Mbere na mbere banze gusuhuze, mbonereho n'umwanya wo gusuhuza abadukurikiye. Weekend yagenze neza kuko n'ubundi ni weekend iri muri wa mujyi w'akazi nk'uko twebwe tubisanganywe, ariko nanone turacyari muri ya gahunda yo kugerageza kurwanya mu buryo bushoboka icyorezo cya coronavirus. Ingendo umuntu akora iziri ngombwa, ntabwo ari nka weekend nk'uko wari usanzwe ubizi wenda twitabira ibirori cyangwa tukajya mu bindi. Iyo rero umuntu ari muzima akomeye, akazi kaba gahari umuntu akagakora, nibyo ngibyo dushima Imana. Kuri jye rero ndakomeye kandi ndanizera ko n'abadukurikiye aho muherereye hose mumeze neza. Abdullah, gira neza nawe. Ndebeye inyuma, iby'imbere byo ntabwo mbizi, ariko ndebeye inyuma ndabona ukomeye. N'imbere nta kibazo navuga gihari, ndashima Imana ameze neza. Burya niho ukunze kubivuga no mu kanya bigarutseho, yuri muzima burya bafite byinshi byo gushima kuruta uko wakumva ngo hari bitagenda ari byo kwitaho cyane ujye kureba. Icyiza no kureba ibigenda akaba ari byo ujyana nabyo kandi ukagira n'umutima wo gushima. Nkuko natangiye ikiganiro mbivuga, hano muri studio turi kumwe n'umutumirwa waturutse muri Ibuka, n'ihuriro ry'imiryango ryita ku nyungu z'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi mu 1990. Turi kumwe na Ngabo Olivier Brave. Tuguha ikaze mu kiganiro News Lab. Murakoze cyane, turabashimiye. Ngabo Olivier Brave rero ni umuyobozi ushinzwe gahunda muri Ibuka, nkuko nari maze kubivuga, n'ihuriro ry'imiryango iharanira inyungu z'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda. Brave, nawe weekend yawe yagenze neza? Murakoze. Weekend yagenze neza nkuko mugenzi wacu Peter amaze kubivuga.
dukora ingendo ziri ngombwa nk'uko tubisabwa n'amabwiriza kugira ngo dukomeze kwirinda iki cyorezo cya COVID-19 turi amahoro muri amahoro Peter na Brave rero twihuse dore ni iminota ndabona itari ku ruhande rwacu nyuma y'imyaka myinshi navuga ubutabera imiryango mpuzamahanga ni ibintu bitandukanye biri guhiga Kabuga Felicien cyo ko uruhare rukomeye muri jenoside yakorewe abatutsi umwe mu bafatwa nk'inshuramugambi za jenoside yakorewe abatutsi mu 1990 ikahitana abarenga miliyoni nkayibuka nkamwe muharanira inyungu z'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi ry'imiryango iharanira inyungu z'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi ifatwa rya Kabuga Felicien umwe mu nshuramugambi zikomeye za jenoside yakorewe abatutsi ni ibintu mwakiriye mute? Murakoze cyane kuri icyo kibazo cyiza. Ni ibintu twakiriye neza, ni inkuru abacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi bakiriwe neza kubera yuko nk'uko wabivuze n'umwe mu bacurabwenge ba jenoside ntabwo ari uwakoze jenoside bisanzwe ahubwo ni ku rwego rwa ruharwa ari mu bateguye bakanashyira mu bikorwa ndetse by'umwihariko Kabuga Felicien nk'uko amateka abitubwira niwe wafinanshije cyangwa se niba navuga gutera inkunga mu buryo bw'amafaranga mu buryo bufatika jenoside yakorewe abatutsi haba mu gushyiraho igitangazamakuru mwese muzi nka Rutwitsi yakanguriye abanyarwanda benshi cyane cyane mu bwoko bw'abahutu kwanga no kwica abatutsi no kubatoteza ndetse n'imipanga yaguzwe toni zisaga 581 ni amafaranga menshi. Yanayoboye ubwo butegetsi bwa RTRM hari n'akanama kari gashinzwe ibyo kureba uko jenoside ikorwa no kwishyirwa mu bikorwa nako yarakayoboye n'umuntu wagize uruhare rukomeye muri jenoside yakorewe abatutsi yaba kuyitegura no kwishyira mu bikorwa. Rero ni ibyishimo bikomeye kuri twebwe ni igitego mu butabera ku barokotse jenoside yakorewe abatutsi. Birumvikana nk'uko ubirondoye ni ibikorwa byinshi bihuza Kabuga na jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda bakwitera inkunga mu buryo bw'amafaranga no kuyishishikariza gushinga ayo maradiyo n'ibintu bitandukanye kandi turazi twese uruhare rwa RTRM muri jenoside yakorewe abatutsi. Ariko Kabuga Felicien afashwe nyuma y'imyaka 26 jenoside yakorewe abatutsi ihagaritswe. Mutekereza ki nkayibuka kuki byatwaye iyi myaka yose? Mubona ari iyihe mpamvu? Urakoze kuri icyo kibazo. Iyo mpamvu by'umwihariko biterwa nuko twatangiye tubivuga ko atari umuntu usanzwe ku bijyanye n'ubwo bucurabwenge n'amafaranga. Hanyuma rero mu byo bateguye jenoside bateguye n'uburyo bakwiye kwihisha no bijyanye no gupfobya no guhakana jenoside yakorewe abatutsi. Ni muri urwo rwego rero byaragoranye kubera yuko ari umunyemari ukomeye wari ufite imari nyinshi yagiye anyanyagiza hirya no hino kugira ngo ashobore kurindwa no gukingirwa ikibaba n'ibihugu bimwe na bimwe cyane cyane ko hari n'ibihugu byagiye bikingira ibibaba bakoze jenoside yakorewe abatutsi uyu munsi kuko nabyo byagizemo uruhare. Imyaka rero ibaye 26 ubutabera bw'u Rwanda bumushakisha ndetse ibaye 23 by'umwihariko bamushyireho ziriya mandadare na kariya gahimbaza musiki kugira ngo akunde aboneke. Impamvu rero ni imwe nuko ari mu bacurabwenge bakuru kandi hakaba hari abatarajya ku murongo umwe n'abarokotse kugira ngo bumve yuko abakoze jenoside bakwiye gukurikiranwa no kubihanirwa hakaba no gushyiramo ayo mafaranga kugira ngo ashobore gukingirwa ikibaba. Ku wa gatandatu ndabyibuka ubwo twabonaga iyi nkuru twari tuvuye mu kiganiro hano gisesengura ibyavuye mu bitangazamakuru ariko icyatunguye cyane ni ukumva ko Kabuga Felicien yafatiwe mu Bufaransa igihugu atakunze kuvugwamo cyane. Ubundi twumvaga aravugwa muri Kenya, aravugwa mu bindi bihugu bya Afurika cyangwa n'ahandi Burayi ariko ntabwo twamwumvaga cyane mu Bufaransa. None kumva nafatiwe mu Bufaransa igihugu ubundi tuzi ko cyagiye kigaragaraho gushyigikira abagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi bitewe n'amateka n'icyo gihugu nacyo gifitanye n'iyo guverinoma yateguye ikanashyira mu bikorwa jenoside yakorewe abatutsi. Kuba yarafatiwe mu Bufaransa byo ubwabyo mwebwe mubona gute? Hari icyo wenda byaba bigaragaza nk'impinduka ubuyobozi buriho wenda bwaba bushaka kuzana? Nibyo nabyo ni ikimenyetso gikomeye
tubibonamo intambwe nziza n'ubushake bwa politike ndetse n'ubw'ubutabera mu gufata abateguye bakanashyira mu bikorwa jenoside yakorewe abatutsi. Biranezeza cyane iyo bikorewe muri kimwe muri ibyo bihugu, bitugaragariza intambwe n'ubushake bafite mu gukemura icyo kibazo no kujya ku murongo umwe natwe. Hari amadosiye ari hafi 30 abafaransa bamaze gukora. Hari urubanza rwa Pascal Simbikangwa, ngira ngo muraruzi, no kuba rero bafashe Kabuga ni ikimenyetso kitwereka yuko hari intambwe nziza bari gutera. Ibyo rero turabishima. Ubufaransa n'ubundi cyangwa muri rusange reka tuvuge ubutabera mpuzamahanga, hari hashize nyine imyaka myinshi hagiyeho urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda, ubu hagiyeho urwego rugomba kurangiza imanza cyangwa amadosiye yasigajwe na ruriya rukiko, ariko na bamwe mu bacamanza bagiye babanza hariho n'ukuntu u Rwanda rutagiye rubishimira. Ndabyibuka kenshi nagiye nkurikira n'ibiganiro byawe namwe, hariho abacamanza nka ba Theodore Meron mwagendaga mugaragaza yuko mutishimiye. Ibise wenda nabyo byaba bigaragaza impinduka ku bari kuyobora uru rwego ruri kurangiza imanza zasigajwe na ICTR. Murakoze, nabyo ni intambwe nziza. Ubwabyo kuba Kabuga yaramaze imyaka amaze atarafatwa, ruriya rwego rwajyaho rugakora uko rushoboye rugafatanya n'inzego zitandukanye mu leta y'Ubufaransa na leta y'u Rwanda, akaba yaratawe muri yombi. N'urwego rwiza rutugaragariza yuko bizagenda neza kurusha uko byagiye bigenda mu myaka yatambutse. Impamvu rero tugarutse gatoya ku icyo wavugaga, impamvu umuryango wibuka wagiye unakora icyo twakwita declaration officielle cyangwa se kuvuga uko tubitekereza ku bijyanye n'icibwa ry'imanza ry'abateguye bakanashyira mu bikorwa jenoside yakorewe abatutsi, nuko hari aho twabaga tutishimiye uko byakemuwe. Gufata umuntu nka Bagosora ukamucira iriya myaka bamuciriye, tuzi neza yuko ari umucurabwenge mukuru, tuzi neza yuko ibimenyetso bimushinja binamuhamya bihari, bakarenga bakamukatira iriya myaka, biri mu bitaradushimishije. Ariko ubu turatekereza yuko ibyo byumvikanye uko twagiye dukora impuruza nkayibuka nk'umuryango uhagarariye imiryango y'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi. Iyo mpuruza turatekereza yuko yumvikanye, tukaba twiteze yuko bishobora kugenda neza kurushaho. Ariko ubundi Kabuga Felicien atawe muri yombi mu gihe tukiri mu gihe cy'iminsi 100 yo kwibuka ku nshuro 26 jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu 1994. Kuba bibaye muri iki gihe, twavuga ko byakiriwe noneho gute mu buryo bwihariye by'umwihariko ku barokotse jenoside yakorewe abatutsi? Byakiriwe neza ndetse neza cyane, kuko ni inkomezi murabyumva icyo Kinyarwanda, ni inkomezi kubacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi. Nta kinezeza, nta gishimisha uwarokotse iyo uwabiteguye akabishyira mu bikorwa afashwa akagezwa imbere y'ubutabera. Nk'uko wari ubikomojeho rero, muri iyi minsi 100 twibuka abacu bazize jenoside yakorewe abatutsi hirya no hino mu gihugu, uko amatariki ashobora guhagurukira rimwe zikavugirwa n'urwego rumwe, cyangwa se amajwi tukayashyira hamwe. Ubwo buryo bwose kugira ngo usubize icyo wabazaga dushobora kuburebaho, tukagira icyo dukora nk'abahagarariye inyungu z'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi, cyangwa se tukagendera mu ijwi rimwe rya leta, ariko hagakurikizwa amategeko nk'uko nakomeje kubivuga. Cyane birumvikana, ni ikintu cyiza, ni inkuru yumvikanye neza mu barokotse jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. kubona umuntu nka Kabuga Felicien uzi imbere mu bateguye bakanashyira mu bikorwa jenoside itwaye ubuzima bw'abarenga miliyoni, nk'uko bimeze mu mezi 3 gusa, byerekana ko ari na jenoside yateguwe kandi igakoranwa n'ubugome, inkunga n'iki, byerekana ko harimo ikintu. Ariko witegereje ukareba muri rusange, turi mu bihe byo kwibuka ku nshuro ya 26 jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. turi mu minsi 100 cy'umwaka cyo kwibuka, yego cyararanye, ariko iminsi 100 cyakomeza kugeza mu kwezi kwa karindwi. Iyo witegereje nyuma y'imyaka 26 ubuzima bw'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi, kuko urumva ni ikintu kigali twanacyagura. Jenoside yakorewe abatutsi, witegereje ubuzima bwabo ukareba nyuma y'umwaka umwe jenoside irangiye na nyuma y'imyaka 26 jenoside irangiye, ubona hari impinduka ihari? Ese mubona icyizere kiri kubagarukamo nkamwe mu rebera inyungu zabo? Murabona icyizere cy'ubuzima kiri kugarukamo muri abo barokotse gute? Icyizere cyaragarutse kuko twagize umugisha udasanzwe,
tugira leta nziza, y'ubumwe bw'abanyarwanda. Noneho buriya iyo mukurikiye ubuhamya bw'uwacitse ku icumu, muzatega amatwi akenshi iyo busoza aravuga ngo nuko mbona inkotanyi ziraje. Buriya bifite icyo bivuze. Inkotanyi zadusubije ubuzima. Mu kudusubiza ubuzima rero niho dushingiye uyu munsi. Arizo zavuyemo leta y'ubumwe bw'abanyarwanda, yadushyiriyeho ikigega kidufasha kwiga. Twari batoya, bamwe muri twebwe twarakuze turiga turihiwe na farge, uyu munsi turi mu mirimo, uyu munsi turigirira akamaro. Abacitse ku icumu rero bateye intambwe ikomeye muri navuga ngo mu nguni zose z'ubuzima, haba mu kwiyubaka ku bifatika, ari ukwiga, ari ukuvuzwa, haba ndetse no mu bijyanye n'amarangamutima. Naho hari intambwe dukomeje gutera, na cyane cyane kubera yuko leta y'ubumwe bwacu iyo kabyara ari cyo mvuga, ikomeza kuduha umwanya wo kwibuka, tukagira iminsi 100 yo kwibuka. Buriya kwibuka byo muri bikomere, iyo womotse igikomere utera intambwe ugana imbere. Ibyo rero rwose nabihamya mvuga yuko hari aho twavuye naho twageze, ndetse no mu mibare nabyo birahari. Ari ibijyanye no kwiteza imbere, ukabona umuntu niba ari uhinga, niba ari uworora, niba ari uwiyandayanda akagira akakora nk'agashinga kakamuteza imbere. Abarokotse bateye imbere, ntabwo turi mu cyiciro cy'abantu bari inyuma. Oya, uyu munsi turarwana no gusigasira amateka, turarwana n'ubutabera, ariko turarwana n'iterambere rya muntu nk'undi munyarwanda wese. Ntabwo turi igice cyasigaye inyuma rero. Ariko nibyo ntago abarokotse jenoside yakorewe abatutsi ari igice cyasigaye inyuma. Bitegereje n'ababona n'abiteje imbere natwe mu itangazamakuru, hari abo dusura ugasanga kuko hari aho yavuye, hari aho yagiye, arabanye n'abantu, yarababariye, ugasanga n'ubuzima buragenda, kandi afite n'ibyishimo ku mutima, n'ibyishimo bijyanye n'icyo yinjiza. Ariko nanone hari n'abandi tubona ugasanga bo ntago ararekuka, aracyababaye, aracyafite agahinda, umutima ntabwo urafunga. Abo ngabo mubafasha iki, mubareba mute? Abize imitekerereze cyangwa psychology bashobora kumfasha kubisubiza neza kurushaho, nabo turabagira muri ibuka ku rwego rw'igihugu. Ariko reka ngira icyo mbivugaho. Buriya gushyingura uwawe, gutandukana n'uwawe bigira urugendo. Urwo rugendo rero ntabwo njyewe nawe na Peter dushobora kurutangirira rimwe. Kabone nubwo twaba tuvukana, kabone nubwo twaba twarasigaranye, kabone nubwo twaba twarabibonye kimwe. Rero impamvu ntazi urwo rugero ni ukugira ngo usobanure ko ari urugendo. Dukomeza kubaherekeza mu rugendo. Buriya kwibuka niho dukura imbaraga. Tuhakura imbaraga gute? Iyo tugiye tukibuka, tukagira umwanya wo kurira, tukagira umwanya wo gushyira indabo ku bacu, ku bashoboye kubabona, bidutera akanyabugabo ko kuvuga ngo sinzabimbwa kandi nararokotse. Data cyangwa mama wansize, nkwiye kuba umugabo nkamuhagararira. Icyo rero gituma twomoka ibikomere. Ariko hari n'abatarabyomoka ibikomere, ariyo mpamvu dukomeza kubaherekeza muri process zigiye zitandukanye. Tugira muri ibuka, tugira ishami rishinzwe imitekerereze n'ubuzima bwa muntu bwo mu mutwe, tubafasha kuganira nabo uko bwije n'uko bukeye, ndetse no kugerageza kwa fronta, sinzi uko nabivuga mu Kinyarwanda, no kugerageza guhangana guhangana n'uwo mwijima babayemo, bavuga amateka, baganira muri process zo kwibuka. Yes, baracyahari, ariko no rugendo. Yego, mu kanya ndaza kugaruka nanone ku bijyanye n'ubutabera mpuzamahanga, ariko ubwo mugenzi wanjye yarakomeje ku bijyanye no kwibuka. Turi mu bihe bidasanzwe n'isi yose muri rusange, ariko birumvikana mu Rwanda ho hari n'ikindi bivuze. Ariko turi mu gihe cyo kwibuka ku nshuro 26 jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda, ariko twaba turi no mu bihe by'icyorezo cya coronavirus. Muri gufasha gute noneho by'umwihariko nkayibuka nk'abo bantu bafite ibikomere bikiri bibisi, cyangwa babandi twavuga ko bagifite intege nke, bakenewe by'umwihariko kwegerwa kurusha abandi muri ibi bihe? Muri kubikora yego, n'ubundi iyo tugeze mu gihe cy'iminsi 100 biba ari umwihariko ku barokotse. Bijyanye n'amarangamutima biragoye nk'uko wabivuze, ariko ubu ngubu noneho navuga ngo iki cyorezo cyaraje gisa n'ikitubindikirana. Biragora kurushaho, kuko burya umuntu iyo gahunda yo kwibuka yageraga, niba wibutse iwanyu n'urugero, inshuti n'abavandimwe bakaguherekeza, bakagufata mu mugongo, ukumva ko utari wenyine. Uyu munsi
byaratubindikiranye nk'uko isi yose byagenze bidusanga muri lockdown kandi nibyo birakwiye ntabwo waba warakoze jenoside ngo ujye kwicwa na corona. Icyo nicyo twagerageje kubwira abantu bacu kugira ngo dukomeze kubahiriza ingamba za leta, ariko noneho mu buryo bijyanye no kwibuka rero twagerageje gushyiraho imbonerahamwe y'uko kwibuka bikwiye gukorwa. Hari naza kuza kwibasangiza mu kanya y'uko kwibuka bikwiye gukorwa kugira ngo habeho kujera cyangwa se gusigasira amarangamutima ya muntu muri gahunda zo kwibuka, dutekereza cyane cyane ku bantu bazaba bari mu ngo bonyine nk'abasore cyangwa se incike, abantu bari mu ngo bonyine, umuntu udafite umuri hafi umubwira ngo komera. Ariko nanone dufatanyije n'urwego rwa leta rwa RBC twashyizeho imirongo mu rwego rw'abacitse ku icumu. Twari dufite imirongo bahamagaraho ya Vega, ARG na GARG, bakabaha ubufasha bw'ibanze bujyanye no kuba umuntu yabungabunga amarangamutima igihe yagize ikibazo. Tuvuge niba mubana muri babiri, umuntu umwe akagira ikibazo, wowe mugenzi wawe ukaba wahamagara ukavuga uti ko agize ikibazo iki n'iki biri kuri uru rwego mbigenze nte, tukakugira inama ku murongo. Uwo ni umurongo utishyurwa. Hanyuma noneho byakomera kurushaho kubera ko bigira nabyo ama etape niba ariko nabivuga, tugahamagara umurongo wa RBC ariwo mvuga twafatanyije na leta. Abantu ba RBC rero baradufashaga bakanyaruka bakageraho uwacitse ku icumari bakamuha ubufasha bw'ibanze, yaba no kumujyana kwa muganga nabyo bigakorwa. Ubwo buryo rero bwagiyeho kandi twagerageje kubusigasira, ariko hari ikindi navuga cyavuyemo. Abantu baributse, ni ukuri abantu bagize umwanya wo kwibuka. Hari nk'uko mugenzi wacu yabimbaje kare, hari n'abasaga naho kubera nyine byahindi by'urugendo navuze, basaga naho batabikora uko bikwiye cyangwa bakabyihunza kugira ngo asigasire amarangamutima ye. Ariko uyu munsi navuga ngo yahuye nuko adashobora kubikwepa. Umwana akamubaza ati ku itariki ko mbona utameze neza bimeze bite. Hari abihugenzaga bajya mu kazi kenshi gatandukanye, ariko uyu munsi bagize umwanya wo kwibuka kubera yuko iki cyorezo cyaje kikadusanga mu rugo kikadutegeka kuguma mu rugo. Abo rero nabo navuga ko bagize umwanya wo kwibuka, kandi buriya iyo ugize umwanya wo kwibuka uwawe urakira mu marangamutima. Wenda Peter tarasubira ku bijyanye n'ubutabera mpuzamahanga, nyemerera ambaza umutuzo ku bijyanye noneho n'ingengabitekerezo ya jenoside yakorewe Abatutsi. Mu minsi ishize hari urubyiruko, umuntu udafite imyaka 26 wumvikanye ni mu majyaruguru y'u Rwanda niba nibuka neza, akoresha amagambo arimo ingengabitekerezo ikomeye ya jenoside, ari kuvuga amagambo mabi cyane. Nk'ibyo bintu kuba bikigaragara muri harimo umwana wavutse nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi, yari yavutse n'ubundi yari yavutse nyuma ya jenoside kuko yari afite imyaka nka 24. Ibintu nk'ibyo ngibyo by'ingengabitekerezo none nyuma y'imyaka 26 jenoside uburyo yateguwe, uburyo icengezamatwara ryakozwe, uburyo abantu bagiye bateshwa agaciro mpaka ikagera aho ibyaye jenoside mu 1994 abarenga miliyoni bakicwa jenoside yakorewe Abatutsi, nicyerekana ubugome n'iyo ngengabitekerezo yakoze. Kuba hakiri abantu muri 2020 ni umubare muto yego, ariko bagifite ibyo bitekerezo by'ingengabitekerezo ya jenoside, ibyo mubasha guhangana nabyo mute? Buriya rero ikintu cyitwa ingengabitekerezo cyangwa ideology ni ikintu gikomeye, ni ikintu cyigishwa, ni ikintu gifata umwanya muremure. Iyo tuvuze jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 ntabwo yahereye muri 1994. Iyo ubaze neza usanga ari imyaka irenga 35 kuva muri 1957 ubwo Gitera yandikaga amategeko 10 y'Abahutu. Iyo ni icengeza amatwara yari itangiye, ni ideology, ni ingengabitekerezo. Icyo gihe rero umuntu wavutse muri icyo gihe akigishwa ko akwiye kwanga umututsi, ko umututsi ari inyenzi, ari inzoka, bityo bikagera muri 1994 byahageze navuga ngo yarateguwe bihagije. So icyo nkivuze kugira ngo nkumvishe ko ingengabitekerezo iba ndende, kandi ingengabitekerezo ikaba mbi ikaremera kubera yuko ihabwa mu rugo kwishyiga. Ni ukuvuga ngo rero niyo mpamvu dukangurira abantu kubwiza ukuri abana babo, kubabwiza ukuri, kubaganiriza, cyangwa se baba batabishoboye bakagerageza gukurikira ibiganiro no kujya mu biganiro. Nk'ubu ngubu ntibyakunze kubera yuko twari turi muri lockdown, ariko amateleviziyo menshi harimo n'iyanyu yagerageje gutambutsa ibiganiro bitandukanye kandi byo mu myaka itandukanye. Ibyo rero impamvu iriya ngengabitekerezo ikigaragara ni abantu bamwe na bamwe bakinangiye imitima kubera
ipfunwe ry'uruhare bagize muri jenoside yakorewe abatutsi cyangwa se abo bakomokaho, bakanga kureba ukuri, bakanga kuvuga ukuri, bakabeshya abana babo, bakabaroga. Icyo gihe rero icyo dukwiye gukora, ndetse si twebwe twenyine, ni n'abanyarwanda muri rusange dufatanyije na leta, no gukomeza gushishikariza abantu kuvuga ukuri ku mateka yabaye. CNLG yari yarazanye gahunda ijyanye no gukangurira abanyeshuri cyangwa se abajene gusura inzibutso. Ngira ngo mwarabibonye umwaka ushize twiga kurusha 25 gusura inzibutso ziri hirya no hino mu turere aho batuye, kwari kugira ngo biga amateka y'ukuri. Kuko iyo ugiye gusura urwibutso bakugisha amateka, kugisha imvo n'imvano ya jenoside no kwingenga bitekerezo yigishijwe. Icyo gihe rero iyo utashye ugasubira mu rugo kwishyiga, iyo umubyeyi wakubwiye ikintu umusubiza igitandukanye, kuko uba wize, uba wabonye ukuri. Rero ni ugukomeza kwigisha, no guhoza ukiri kuri icyo ngicyo. Wenda mugenzi wanjye akomeza, ni ikintu gikomeye cyane, kuko uko kwiga niko kuzavamo ukumenya, bikavamo n'ukuntu umuntu yitwara n'uburyo umuntu arwanya iyo ngengabitekerezo. Ariko witegereje muri iyi minsi hari abana bari kubona kwigira kuri interinete ku buryo bworoshye cyane kuruta kubona uwo basobanura. Wenda urasobanura uburyo buhari bwo kwigisha abana amateka, niba ari ukunyuza mu mashuri cyangwa ubundi buryo buhari ku buryo umwana dushobora kujya kuri interinete, kuko twabibonye ko hari inyandiko zikomeye zica kuri interinete zipfobya jenoside bitewe n'aba bantu baza, ndetse n'icyo bashaka kwimakaza, ukwigisha amateka kwa nyako noneho kuri ba bana. Mutekereza wenda niyo bitaba muri mu rwego rwanyu kugira ngo mubishyire mu ngiro nk'igitekerezo mwataka kugira ngo bikorwe, noneho wa mwana atekereze ko source ya mbere yo kubona information, source ya mbere yo kumenya ikintu cyabaye mu Rwanda akibonera ku rwego ruhare rumwegereye kuruta uko yajya kuri internet, ashobora no gusanga inyandiko zimuyobya. Murakoze kuri icyo ngicyo. Uko bimeze murabizi, hari amashyirahamwe menshi y'abana bavuka ku bakoze jenoside, of course ntibashobora kwemera ukuri, barakomeza kurwanya no kuba abanegationiste. Burya negationism ni etape ya nyuma ya jenoside, uko definition ya jenoside ihari. Guhakana no gupfobya, guhakana no gupfobya ni etape ya nyuma ya jenoside. Icyo gihe rero twebwe icyo dukwiye gukora, cyangwa se igitekerezo twatanga, mu mashuri habaho amaclub yo kuganira y'ubumwe n'ubwiyunge, habaho gushishikariza abajene gukora ibiganiro, ndetse n'abarimu bagiye bahabwa amahugurwa na CNLG n'izindi nzego uko bakwiye kwigisha amateka, kugira ngo aho umwana amara umwanya munini ariho akura amakuru ya nyayo. Ariko noneho uvuze ku bijyanye na internet, uyu munsi isi ya none turimo, byanze bikunze ntidushobora guhunga internet, niho ubuzima bugana. Ahubwo twebwe icyo dukwiye gukora, ndetse turimo gukoraho nk'umuryango Ibuka dufatanyije n'izindi nzego zitandukanye, ni ugukora platform cyangwa se urubuga rutanga amakuru ya nyayo, ndetse buriya habaho n'abantu bari hanze y'igihugu batari abanyarwanda badakora ubushakashatsi bwimbitse, afata ibyo abonye ako kanya. Ibyo rero nibyo turimo turwana nabyo, kuko navuga ngo content irahari, icyo dushyira kuri iyo internet kirahari. Gucreate urwo rubuga nibyo turimo kugerageza gukora, kugira ngo tujye dushobora gutanga amakuru, ndetse no muri iyo ntambara yo kurwanya abapfobya bakanahakana. Twari tuvuze ku bijyanye nyine kuvuga ukuri, guhangana n'abahakana bakanapfobya jenoside yakorewe abatutsi. Ubwo nagira ngo mbijyane n'ibi ngibi bijyanye n'ubutabera, kuko twabikomojeho. Kabuga Felicien yafatiwe mu Bufaransa, ni igihugu Perezida Emmanuel Macron aherutse gushyiraho itsinda ry'inzobere rigomba gucukumbura kugira ngo rigaragaze koko ukuri ku ruhare rw'Ubufaransa muri jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda. Uruhare rw'Ubufaransa rwahereye kera bigendeye ku mubano wari wihariye bagiranaga na leta yateguye ikanashyira mu bikorwa jenoside yakorewe abatutsi. Nagira ngo mbabaze nka Ibuka, ishyirwaho rya ririya tsinda n'uko mubona Ubufaransa buri kwitwara muri iyi minsi, hari icyo abantu bakitega mu by'ukuri ku musaruro w'ibizagaragazwa na ririya tsinda? Icya mbere twavuga ni ubushake bwa politike bwabayeho bwo gushyiraho iryo tsinda, kubera yuko babonye hari, cyangwa se babona neza yuko uretse ko baranabizi, ntibakwiye guhunga icyo kintu cyuko Ubufaransa bwagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi, bagize uruhare rukomeye kandi rugaragara. Kuba baragize ubwo bushake bwo gushyiraho iryo tsinda ni kimwe,
uko rizakora kuba efficient cyangwa se gutanga umusaruro wa nyawo nacyo ni ikindi. Ifatwa rya Kabuga nabwo ni ubushake bwa politike ndetse n'ubushake bw'ubutabera mpuzamahanga. Ibyo rero icyo tubyitezeho ni iki, nuko hakwiye kuvamo ibintu nk'ibi. Niba Kabuga yafashwe agacirwa urubanza uko bikwiye, ibimenyetso bimushinja n'ibimuhama birahari, abacamanza bakoresha ubushishozi, ndetse noneho Ubufaransa nk'uko bivuze ni imwe mu ndiri y'ahari abacurabwenge ba jenoside yakorewe Abatutsi bakarenga n'urwego rwo gufata Kabuga no kumucira urubanza bagafata n'abandi bagashyirwa imbere y'ubutabera. Twebwe icyo nicyo twifuza, nuko ukuri kw'amateka gushyirwa hanze n'ako kanama kashyizweho na perezida w'Ubufaransa. Mu itangazo rigenewe abanyamakuru mwashyize ahagaragara kuwa gatandatu nyuma y'itabwa muri yombi rya Kabuga Felicien, mwashimiye umuryango mpuzamahanga kuri ubwo bufatanye, ariko nanone munasaba ko ubwo bufatanye bwakomeza. Yaragira ngo mbibarize, muri iyi myaka 26 ishize mubona ubwo bushake n'ubufatanye mpuzamahanga mu guta muri yombi cyangwa mu kugeza imbere y'ubutabera abakekwaho kugira muri jenoside yakorewe Abatutsi, mubona ubwo bushake n'ubwo bufatanye bugenda buzamuka? Iyo mubisuzumye mubona bihagaze gute muri iki gihe mugendeye n'uko byari bimeze mu myaka yashize? Ubu ngubu ubona bigenda bijya ku rugero rwiza, kuko kiriya bakoze aricyo twakoreye iriya nyandiko dushimira, ni ikigaragaza yuko harimo ubushake. Ubwo rero nabwo turabushima, ariko tukifuza yuko ubwo bushake bukwiye kubaho bugakomeza bugatera intambwe irenze yo gufata umuntu umwe, bagafata n'abo basanzwe bafite bakabashyikiriza ubutabera, yaba ubw'u Rwanda igihugu cyacu aho bakoreye ibyaha, cyangwa se n'ubundi butabera bukabacira imanza. Ubwo bufatanye rero mu magambo makeya tubona hari intambwe buri gutera, ariko ikwiye kwihuta. Ikwiye kwihuta kuko imyaka 26 ni myinshi dutegereje ubutabera ku bantu bamwe na bamwe batarafatwa. Bimwe mu bihugu wowe unakurikira ibyo aribyo byose cyane biranavuga biti nta mategeko. Hariho n'ibihugu byitwaza ko nta mategeko bifite hano icyaha cya jenoside, gukurikirana abo bantu mu mategeko yabo ntibikunda. Ibi byo kuba hari ibihugu bikibona gute, nkayibuka mubifata gute, harakorwa iki? Kuko ni ibintu tugenda tubona mu bihugu cyane cyane byo ku mugabane w'Uburayi. Ibyo ngibyo nabyo bigaruka muri ya ngingo y'ubushake bwa politiki, kuko buriya nureba neza mbere ya 1994 hari itegeko u Rwanda rwasinye rifite ahantu rihuriye na jenoside, ariko rugira ingingo rukwepa kuko ubwo butegetsi bwategura gukora jenoside yakorewe Abatutsi. So ni ukuvuga ngo rero niba hari aho twari turi ariko tukagira ibyago tugahura n'icyo kintu kidutegeka byanze bikunze kugira iryo tegeko, nuko turi muri niba dufite imvugo igira iti ntibikongere kubaho ukundi, ntibyagakwiye kubaho muri Afurika, ntibyagakwiye kubaho mu Rwanda ndetse no ku isi yose. Ibihugu rero by'amahanga byari bikwiye guhaguruka bigahagarara bikumva neza yuko ari umukoro bifite wo gushyiraho ayo mategeko kugira ngo bakumire ibyaha ndetse n'ipfobya n'ihakana rya jenoside. Impamvu tuvuga dutyo nuko tubona hari aho bagiye bakora intambwe. Nyuma ya 1994 jenoside yakorewe Abatutsi imaze kuba mu Rwanda, hari ibihugu byagiye bisinya ayo mategeko bikayemera bikayashyira mu mategeko yabo. Ibyo byadufashije mu bijyanye n'ubucamanza. N'ibindi bihugu byari bikwiye guhaguruka bigakora nk'uko ibindi byabikoze, bigashyira ayo mategeko mu mategeko yabo, hanyuma noneho yantera ivuga ngo genocide never again tukayivugira rimwe dufite ibyo duhagazeho ari byo n'amategeko. Akenshi dukunda kuvuga hari icyo ashaka kubaza ariko nyihanganira gato, dukunda kuvuga ibyo ku mugabane w'Uburayi, yego birumvikana kuko harimo n'ibyo bihugu bikomeye byakoronije cyangwa bikagira n'umubano byihariye bigirana na Afurika, ariko bamwe mu bakekwaho kugira muri jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda benshi abatari bakeya nabo bari no mu bindi bihugu bya Afurika. Noneho nkaba nibaza hamwe nka Ibuka n'uwo Kabuga twagiye tumwumva mu bihugu bimwe bya Afurika birimo Kenya n'ahandi, mwagiye mubikurikira amakuru atandukanye. Harakorwa iki nkamwe by'umwihariko mukurikije uko mubikurikira cyangwa na Ibuka kugira ngo n'ibyo bihugu bya Afurika byo urumva ntibiri na kure cyane, kuba umuntu dufata urugero yafatirwa muri Zambia cyangwa muri za Cameroon n'ahandi
njyewe niko mbitekereza, numva byaba bikwiye koroha kurusha uko yajya gufatirwa wenda i Burayi cyangwa muri Amerika cyangwa no muri za Nouvelle-Zélande n'ahandi. Harakorwa iki cyangwa harabura iki kugira ngo abo bantu bari kuri umugabane wa Afurika babe nabo batabwa muri yombi bagizwe imbere y'ubutabera? Ibyo uvuga ari byo, ikibazo cyawe nyumvisemo bibiri. Harakorwa iki? Nkatwe nkayibuka twicyo dukora cya mbere cy'ibanze buriya n'ubuvugizi. Yego, turi urwego rwa civil society, dukora ubuvugizi ku miryango y'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi. Icyo dukora n'ubuvugizi ni ukwandika, no gukomanga hirya no hino aho bashoboye kudutega amatwi bakayadutega, ariko nanone ntitubikora twenyine, dufatanyije na leta yacu y'uburundi. Aricyo cyiza, aricyo kidutera imbaraga. Hanyuma rero ukavuga uti ubona ari iyihe mpamvu ituma badafatwa muri Afurika aho bakwiye gufatwa ndetse byakabaye byoroha kurushaho? Impamvu ni yayindi nakomeje kuvuga, ni ubushake buri politike. Ni ubushake buri politike, hakomeza kubaho ubukangurambaga tubifashijwemo na diplomasi y'igihugu cyacu, n'aba mu butabera bakomeje gukangurira abantu bose. Ubwo bushake bwiza bwa politike twavuze buri kugenda bugaragara hirya no hino mu bihugu by'i Burayi, bwagakwiye no kugaragara mu bavandimwe bacu b'Afurika, kugira ngo abantu bakoze ibyaha bashyirwe imbere y'amategeko babiryozwe. Turi kugenda tugana ku musozo, wenda mu gusoza ni nk'iki wabwira abarokotse jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 cy'icyizere kindi wabarebamo kugira ngo bumve ko muri iyi minsi ijana batari bonyine, no mu yindi minsi isanzwe batari bonyine, no kumva ko bamwe mu bakoze jenoside yakorewe abatutsi birumvikana bagomba kuza bakagera imbere y'ubutabera nk'uko wabikomojeho kare. Iyo umuntu wakoze jenoside uguhemukiye abonye ubutabera, iba ari intsinzi yindi ikurikiyeho kuri wowe warakoze jenoside. Icya mbere tuvuga nuko dushima inzego zose zagize uruhare mu ifatwa ry'uyu mucurabwenge mukuru wa jenoside yakorewe abatutsi ariwe Kabuga, kuva kuri uru rwego rwashyizweho kugeza ku gihugu yafatiwemo, ndetse na leta yacu y'u Rwanda ikorana n'inzego zitandukanye kugira ngo bigerweho. Ibyo turabishima, turabinezerewe nk'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi. Hanyuma kandi dukomeza gushishikariza abantu, ibihugu bisanzwe bitandukanye nk'uko twavuze byo muri Afurika n'iby'i Burayi, kugira ubushake bwa politike kugira ngo n'abasigaye bafatwe bagezwe imbere y'ubutabera. Hanyuma rero kandi turabyishimiye, nababwiye ko ari inkomezi ku barokotse jenoside yakorewe abatutsi bose aho bari hose, kuba umucurabwenge mukuru yafashwe biduha icyizere nk'abarokotse yuko n'abandi bashobora gufatwa, kandi koko niko bikwiye kugenda kugira ngo ubutabera mu butabera bwuzuye. Hanyuma rero icyo tubwira abarokotse jenoside yakorewe abatutsi bari hirya no hino, haba mu gihugu haba no hanze y'igihugu, ngira ngo murabizi ko turabafite hirya no hino, ndetse bafite na Ibuka ziri hanze y'igihugu dukorana. Turababwira ngo mukomeze mubeho, kandi dukwiye kubaho tukabaho neza, kuko uwarokotse jenoside yakorewe abatutsi uyu munsi Imana ikaba ikimutije ubuzima. Dukwiye kubaho tukaberaho naho abacu batagihari, niko tujya tuvuga. Rero nibakomere, nikomeze dukomere, dukomeje gutera intambwe. Aho bamwe batera intambwe imwe, twe dusabwa gutera nibura intambwe 10, kuko ntidukwiye kugenda nk'uko abandi bagenda, kugira ngo duhagarare ku murongo umwe n'abandi. Ngabo Olivier Brave, umuyobozi ushinzwe ibikorwa na gahunda ku rwego rw'igihugu muri Ibuka, turagushimiye cyane. Twizere ko nitugukenera mu bindi biganiro byacu tuzakubona. Murakoze cyane, natwe turabashimiye ko mwadutumiye. Turahari aho muzadushakira, aho muzifuza ko tuganira, turahari rwose. Tunashimira cyane Ibuka kuko ni abantu borohereza itangazamakuru mukaduha amakuru. Burya ni na byiza gushima Abdoulaye.